n'inkumi bafite guhera ku myaka 18 kuzamura biganjemo abanyeshuri mu byiciro birimo na kaminuza bari mu baje kwikingiza COVID-19 mu mujyi wa Kigali. Gukingirwa babifashe nk'amahirwe batagomba gupfusha ubusa. Bafite imyaka 20. Uko tubibona nuko iki cyorezo ntawe kireberera ngo ni muto ni mukuru, nuko bose kibageraho. Niyo mpamvu nashishikariza n'abandi bangana nanjye cyangwa bari munsi yanjye, nuko nabashishikariza ko baza bagafata urukingo. Cyane cyane wenda nk'abanyeshuri nuko bamenya ko aya mahirwe hari, kandi nyine y'amahirwe aje urayakoresha, ntabwo amahirwe ahoraho. Dushobora kuba turi kuzibona wenda ku bufatanye n'igihugu cyacu tukazibonera ubuntu, ariko mu minsi iri imbere wenda tugatangira kuzishyuzwa n'iki. Soro nashishikariza urundi rubyiruko bagenzi banjye ko baza nyine bagakoresha amahirwe twabonye bagafata urukingo. Nta kindi bisaba, nta mafaranga, nta kintu, kuza nyine ugatanga imyirondoro yawe bakaguhereza urukingo. Ikintu nababwira ni uko nyine bareka kugendera mu kigare cyangwa se kumva ibyo abandi bantu bababwira. Iyo ikintu ari icyawe ugihereza umwanya nyine ukagikora. So rero nabagira inama y'uko niba hari amakuru badafite nibareke kumva ku bandi bo bayishakire bayamenye, cyangwa se baze bagereho hatangirwa izo serivisi babashe kubona ayo makuru. Ibintu ni byiza cyane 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 ku rubyiruko nkatwe, kurabona imyidagaduro imwe bari barayifunze, imipira tutabasha kuyijyamo, n'ibindi bikorwa byinshi biduhuza nk'urubyiruko byari byarahagaze. Ariko turishimye cyane kuko ibintu bizadufasha. Kuba atarakingirwa nabo bemeza ko baha agaciro iki gikorwa, kandi ko biteguye kwikingiza ngo bongere ubudahangarwa bw'umubiri ku cyorezo cya COVID-19. Ntabwo ndikingiza, niteguye kwikingiza kugira coronavirus itazangeraho. Nabyiteguye buriya nibamara kunkingira ni ukuvuga ngo bizaba birushijeho kuba byiza byo kuba umuntu yasubira mu myidagaduro neza. Nkajya kureba kamace nk'umugero yakinye. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Munga Tarsis avuga ko urubyiruko cyangwa abakuze bafite impungenge zo kwikingiza bagomba kuzishyira, kuko inkingo zose zikoreshwa mu Rwanda zizewe. Si urubyiruko gusa, tubona n'abantu bakuze nabo badashaka kwikingiza kubera imyumvire yabo n'ibindi bintu bitandukanye. Icyo nababwira ni uko Rwanda ni igihugu gifate ingamba gishingiye kuri siyanse n'amakuru yizewe. Izi nkingo dukoresha ni inkingo zemejwe n'umuryango w'abibumbye, kandi n'urunze dukoresha mu Rwanda. Kuva twatangira gukingira tugiye kumara hafi y'amezi agera muri 5, kugeza uyu munsi nta muntu turabona wagize ikibazo kubera akingiwe. Nanjye narakingiwe, nta kibazo ndagira, sindasiba akazi, ntabwo ndarwara, ahubwo sindarwara na COVID kubera ko nakingiwe. Yewe nibaza ko ni amahirwe ya buri muntu wese. Iyo umuntu wese yakubwira biciye ku ruhande, nibaza ko ntawe yabashingiye, kuko yaba zitazizewe. Abazikingiwe bagera muri miliyoni, tuba tumaze kubonamo bafite ibibazo. Kugeza ubu rero ntacyo inkingo ni nziza, zirafasha, kandi tugaragariza ko ahantu tumaze gukingira abantu benshi na COVID igabanuka. Niyo mubireba no mubireba tubona ubu ngubu, abarwayi kwa muganga, abapfa muri Kigali bari kugenda bagabanuka. Ni ikimenyetso cyiza rero kigaragaza ko zihangana n'iyi virusi, kandi bigatuma na transmission yayo igabanuka, ubwiyongere bwabo bugabanuka hagati y'abantu, noneho n'ubuzima bw'abantu bugakomeza. Mu Rwanda, urubyiruko ni rwo rugize umugabane munini w'abaturage, rukaba no mu bandura COVID-19 ari benshi. Inzego z'ubuzima zivuga ko ari narwo akenshi ruyikwirakwiza mu bakuze babana narwo, bityo gukingira abari muri iki cyiciro akaba ari indi ntambwe ikomeye yo guhangana n'iki cyorezo. Fiston Felix Abineza, i Kigali.